Kivu yitegura kwakira umukinnyi uvuye nka Tanzania cyangwa se Uganda, ugasanga turamuganira, abantu bose baravuga ati: "Uyu mwana w'Umunyarwanda ukina muri APR akina ate?" Bari very excited kujya kumureba no mu myitozo. Urumva ko bari baramaze kumenya ko uyu musore Clement Niyigena byanze bikunze ashobora kuba yararangizanyije n'iyi kipe ya Ceramica Cleopatra. Cleopatra Ceramica. Batangira kubiganira rero, ariko Clement wamwegeye agahita aguhunga kugira ngo atacikwa, akaba yanarikubwira. Yahereye karame. Urumva yahereye mbere. Noneho Clement ejo bundi yaciye amarenga, ni umuhanga cyane, nakunze ukuntu yakoze utuntu twe. Yifotoza yambaye jezi, urumva, y'ikipe yo muri Tunisia. Ya Club Africa. Ya Club Africa, kugira ngo atange ubutumwa ariko n'abayobya, muvuge muti ubu niyo amaze kumvikana Club Africa yo muri Tunisia mu Barabu, ariko wongere uvuge uti ni gute byaba bitararangira akabikora. Ah, niyo muhanga Kumbe uvuganye. yamaze kumvikana n'ikipe yo mu Misiri. Icyo Urumva? Iriya kipe ikinamo agatipe mu Ako nyine atunguwe. kitwa Fagri Rakai. Fagri Rakai, wa musore wavuye muri Piramide. Rutahizamu, yego. Yabaye muri Piramide y'Umunyafurika y'Epfo. Aguruka. Fagri Rakai. Mbaza ngo mwibukiye kuri Niwe yatakira. Gilbert wanjye. Gilbert wanjye niwe wabambwe abo bakinnyi, Simba mbaza. Gilbert niwe umpangira Piramide, arambwira ati bafite abataka bitwa Fagri Rakai. Yaciye muri Yageze muri Piramide. 2022 kugeza Kandi 2025. umugabo wa Gilbert cyane, umwemera cyane. Yakinyamo imyaka 3. Gilbert nawe kari mu bafeza bapanga. Ayivamo bamutiza muri Ceramica, ariko biza kurangira Ceramica Cleopatra imuguze burundu noneho. Ni Umunyafurika y'Epfo. Cyane, ubwo rero ikipe ya Rero Ceramica abafana ba APR Ariko nkabona aba badefanseri APR ikomeza, ariko se n'ibintu bya Yunus uko bishyushye, ariko se afande Aya ntabwo yabarekora ari babiri. Ariko ibintu bya Yunus birimo imbaraga nyinshi. Ariko nka Yunus we aracyafite n'amasezerano. Yunus aracyafite amasezerano. Yunus afite amasezerano. Imbere y'Umwarabu. Aramutse agiye APR Transfer ya Yunusu yazamo APR, hazamo ibiganiro. Kuko ibya Yunusu, reka ndebe, hari umugabo ngo bari bategereje witwa, reka ndebe, baramumpaye, hari umugabo witwa Yazidi Mansuri, yabaye directeur sportif wa Esperance de Tunis igihe kirekire, ni Umunyatunisiya, ni Umunyalgeria. Hanyuma yari yazinze ibikapu rero yerekeza muri JSK, Jeunesse Sportive de Kabylie, ikipe yo muri Algeria. Abavandimwe rero bari bariho bafasha Yunusu, aba bazungu dukomeje kugenda tuvugana, barambwira ko bari bategereje uyu mugabo kugira ngo abe ari we ubiha umugisha. Bambwira icyo gihe mu minsi 2 ishize, bambwira ko bigeze kuri 70% Yunusu yerekeza muri JS Kabylie muri Algeria. Kandi rwose aba bavandimwe sha biteye ubwoba, harimo Algeria, harimo Tunisia na Qatar, ni ahantu hari amafaranga rega, ahantu hari amafaranga menshi. Ubwo rero aba Barabu nibamushima ibyo avuga ngo aracyafite amasezerano, ntawanga rega 100, ntawanga 100 muri iri. Oya, yaba ari amafaranga meza, amafaranga bari gutanga ntekereza ko Ariko nyine ukibaza ngo biragoye. aba bakinnyi bari bamaranye imyaka myinshi, iyi duo yahita igendera rimwe, noneho bakagera rimwe ari n'Abanyarwanda. Oya, nta kibazo. None se Manzi na Mutsinzi Ange ntibagendeye rimwe? Njye mbona nta kibazo, kubera ko APR ifite uburyo ibara yabiteguye, ifite abandi bashobora Nko kuzamo. muri shampiyona ku Banyarwanda Reka cyaba ari igihombo. Ntibazanye umudefanseri w'umunyamahanga, urumva, uvuye muri Burkina Faso, uyu wakinaga muri TP Mazembe. Kapiteni. Kapiteni wa TP Mazembe ntibagiye kumuzana. Aramutse ahari, wenda agasanga abo ba Buduru na ba Alexis ntibafatanye, nta kibazo kuba bagendera rimwe. Rwose njye numva nta kibazo, kuko na Manzi na Mutsinzi Ange bagendeye rimwe. Ahubwo icyo kwibaza, APR, urumva, ku kijyanye no kwakira amafaranga, ntabwo ubona ari ibintu bashyize imbere cyane. Kuko iyo bayashyize imbere, bashyira imbere amafaranga cyane, Bashishikaje. bari kuba baratanze bano ba Clement bagize Bari kuba amasezerano. baragiye hariya. Ahubwo bashaka kumugumana Yunusu, bakavuga bati reka abanze asoze amasezerano, cyane ko asigaje umwaka umwe, wenda nyuma akaba yajya muri ayo ma ekipe, bakaba baretse kumutakaza. Gusa umuntu yavuga ko Clement yaba agiye mu ikipe nziza, kuko buriya shampiyona ya Misiri yahoze ikomeye na mbere, ariko yabaga ikomejwe n'amakipe abiri yonyine, Zamalek na Al Ahly, Al Zamalek na Al Ahly. Ariko muri iyi minsi hari andi makipe yaje. Piramide imaze iminsi imeze neza, itwara n'ibikombe bya shampiyona, icyo ubushize niyo yagitwaye, uretse kitatwaye. Wareba ikipe ya Ceramica, nayo ni ikipe iri gupushinga cyane, iri kugenda yinjiramo. Wareba ikipe ya Al Masry ya Misha Bonnet, ejo bundi iri mu matsinda ya Confederation. Biragaragara ko rero hari amakipe nyine akomeje kugenda aza MPPI. nyuma y'aya makipe yandi. Ushobora kumva Ceramica ukumva ntuyizi, ariko ni amakipe nyine yari amaze igihe asa naho yazimiye, ariko ari kugenda agaruka, yajya ajya ku ruhando mpuzamahanga n'izo za Champions League, kugera kuri za finali. Yabonye ikipe nziza kandi irimo amafaranga. Ndashaka ko biza kurangira neza. Nuko nyine umukinnyi umuntu aba amwifuriza kujya ahantu heza nawe akazamuka. APR bibuze umukinnyi, bro, umukinnyi ukomeye, my friend. Ariko ngira ngo ntajye. None se ikibazo ni ukumusimbuza, ahubwo kubona umukinnyi mwiza umusimbuza? Nicyo nanjye niho nibaza rwose pe. Naho kugenda twakagize abakinnyi benshi bajya hanze. Nta kibazo nyembe ifiteho, ariko uzabona umusimbura mwiza wa Clement, kuko Clement ntabwo ari n'importe qui. Clement ni umukinnyi ukomeye mwiza. Ubwa APR nyine ubwugarizi bwayo hari icyuho kijemo, ariko se ibintu byari hirare byari byaravuzwe. Yego, reka twihute. Numvaga umukinnyi yari uwa Hilal, birangiye. Njyana muri re. Ariko nyamara Yunusu ngo yarashoje, ntabwo yashoje amasezerano. Yunusu? Rebe neza rwose, umuntu ubimbwiye arabizi. Ariko Yunusu agiye na Clement yagiye, inkuba ikagira gutya igakubita hagati ya Ruboneka na Claude, bakavuga bati umwe avuyemo. Ariko Hagati ya niyo mugabo na Ruboneka bati bigenze Ruboneka gutya. we ntahari. Nyamukandagira ubwo mwayibagiwe. Refu, reka nkubwire ngo twayibagirwa dute. Nyamukandagira acecetse, uwo muzi icyo acecekanye. Reka nkubwire uvuye Clement agiye, reka wenda Yunusu ahagume, tukumva bati Claude bigenze gutya, umwaramu aramupapuje, bati ejo bundi Ruboneka nawe aragiye, bakagenda ari aba ari batatu. Ah, Ntabwo yabikora, ntabwo yabarekura. Nyamukandagira kwereka muri CECAFA Axel, nibwo icyo kibazo uragisubizwa muri CECAFA. CECAFA ni umuriro. Icyo kibazo urimo kwibaza. CECAFA iraryoshye. CECAFA abasirikare baragusubiza. Iraryoshye. CECAFA irameze nka Champions League iri hamwe. Barakora icyo bita quick reaction. Barareactinga ku bibazo urimo kwibaza muri CECAFA n'ejo bundi ni mu kwezi kumwe, ni muri Muri gisirikare 30. Cyo teri bayita gute? Nk'aho yakomereye nabi ugahita umugarukana. Oya, ubwo urumva nyine ni kumera nabi ugasubira inyuma, wakora icyo bita repli tactique, icyo bita riyoga, ukagaruka uremereye cyane. Reorg se arabyumva? Reorganization. Cyane. Nibyo. Hanyuma tujya muri Rayon rero, bya press ubundi tubisoje. Cyane. Reka tujye muri Muri Rayon. Rayon hano hari abantu bashyira ku 10,000 bagutegereje. Bavuze ngo niba Rigani yataravuga turaba tugize 10. Reka Bageze. Rigani, reka Rigani mwinjize muri Rayon. 10 ryageze se? Reka mwinjizemo neza cyane. Aya ntabwo riragera. 10,000 live. Ni 10 ridafite rihindura. Reka ndebe kuri application, 10,000 ni 10 Reka ndebe kuri application. 10 ry'abasaza baza 45. Application. 10 ryanyu rihindura iki? 10 ry'abantu bicaye ibintu by'i Burayi. Kuri abanyamakuru bashaje kuri uru rwanda urutoki babasha kogeza.